Eh, urumva bita bigaruka ariko aba bahongo nabo ishamba ryarabariye kabisa. Urumva usibye nyine no bukangurambaga kandi buri mu rwego rwa propaganda. Rwose yuvuze FDLR abantu benshi baramuka. Nanjye ndimo. Arimo kuvugwa muri FDLR nawe ari ibintu by'imikino metre tanki nuse ingamaro zaravuze ubuho. Eh, aravuze ubuho pe kuko harimo n'abantu bamaze kuhagwa. Eh, ariko icyumvikana nuko déjà abito aba colonel Jaguar awe ariwe colonel Nzambazimana Juvenal we yamaze gucaho azize aya marozi azira iki kutumvikana na colonel na general Omega ndetse ari n'ubutumwa bwaherukaga guca mu bahanuza aho nga muri FDLR bwavugaga yuko ngo general Omega agiye gutaha mu Rwanda ariko ibi byose nanone ntawabyizera bishobora kuba na propaganda yavuye muri uru rubyiruko ruvuga ko rusenga rugamije n'ubundi kwekarta Omega kubera ruvuga yuko Omega abategekesha igitugu Omega abacura Omega mbega bakamufata nk'inkora maraso ndavuga ibyo bivugira ubwabyo ndetse bakavuga yuko Omega ari nawe wihishe inyuma yaya marozi yose arimo kugenda ahitana bamwe mu bayobozi bakuru ba FDLR ndetse akaba arimo na benshi nk'aba twavugaga ba mandevu barembye ba colonel Rumuri yaje yizeza abantu ko ibyirwanira igiye kubigeraho vuba ruvuga ngo gufata igihugu cy'u Rwanda no kwirukana leta y'ubumwe no kwirukana RDF aha rero habaye mu kibazo cyuko abari urubyiruko ubu ngubu batangiye gusaza iyo gahunda ikaba yarananiranye aha bukintu kiri muri FDLR kakanya ni intambara y'abajene n'abasaza tubahaye ikaze kuri Sky Post TV kandi tunabasuhuza twizera yuko aho muherereye mu bice bitandukanye by'igihugu hirya mu burasirazuba Zanasho Cyarubare Kayonza twizere ko mumeze neza mu kuri Sky Post TV amajyepfo amajyaruguru ndetse n'uburengerazuba bw'u Rwanda aho ngaho za Kamembe twizere ko amakuru ya Sky Post TV aba yabagezeho gatanu kuri gatanu niba utarakana kuri subscribe bikore like ndetse na comment kugira ngo ubane natwe muri aya makuru ya buri munsi kandi twizera yuko na weekend yagenze neza rwose bamwe basohoka ku mazi ikirere nize ko cyakimeze neza hamwe na Gaston Rwaka umunyamakuru ndetse akaba n'impuguke mu mateka ya politiki n'intambara cyane cyane muri aka karere k'ibiyaga bigari tugwaye ikaze kuri Sky Post TV murakoze Maître Tangi murakoze mwebwe mudukurikirana aho muri hose reka nange nsuze abari mu ntara y'uburengerazuba niwe nkunze guhera cyane kuko ijya gutera uburezi irabwibanza hari abantu twigeze kubana hakurya mu pariki ya Kagera arimo bakaga audio cres aho ngo hazanyankura hariya ukimanuka ishyamba ry'Akagera ubwo buri sotsemo mbese ni mu kare ka Kayonza abo tuba twabasuhuje baba mpambwira buri munsi bati tuba tugukurikiye gatanu kuri gatanu ya za rw'inkwavu na nyankura ndahabona naho reka tubahe peace kabisa kageyo hirya hirya kagenda ndahazi kageyo rwose harimo n'abanyarwanda benshi bavuye muri Tanzania ari na kan ikomeye cyane n'ahantu heza ariko hariya buriya si muri Kayonza ara ni mu kare ka Kayonza umurenge niba ari wa mwire birashoboka aho ngaho ni hafi yo ku murindi banasho n'ahantu heza n'abanye abantu baho ari abanyamahoro n'abantu bakunda gukora bakora uburobyi eh ariko no kujya bitondera ingona nazo ziba ziri hafi aho ngaho hari n'igihe noneho ziza kota akazuba zikazamuka neza neza mu mirima y'imyumbati n'ubuhinzi bw'umuceri hariya muri kara gace nabonye bumaze gufata indi ntera bimeze neza cyane nibyo turabifuriza amahoro y'Imana ariko turibanda cyane cyane mu burengerazuba ubwo tujye kuganira ku bice biri hariya mu burengerazuba za Congo Zambia Mozambique Malawi nahandi muri Malawi mfite inshuti nyinshi cyane ariko twinjira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi hakurya nk'ango muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ngo zanyeshyamba za FDLR ngo ubu ngubu rwose ibintu bimeze nabi umwuka ntabwo
meze neza Front démocratique pour la libération du Rwanda nuko FDLR yitwa ari kureye bien irizina FDLR ubundi uzinyi gifaransa ukumva Front démocratique pour la libération du Rwanda nizina ryiza pe ariko bitewe n'ibikorwa bakoze hanga nibyo bakora hariya rwose yuvuze FDLR abantu benshi baramuka nange ndimo rero tujye kuganira ku makuru arimo kuvugwa muri FDLR atugeraho aho ngaho ntabwo ari mu ijuru hano bari dufite imboni tumenya ubuzima bwabo uko bwije nuko ukeye tukabimenya nk'abanyamwuga rero tujye kuganira ku kibazo kimaze iminsi cy'amarozi arimo kuvugwa muri FDLR naba ari ibintu by'imikino metre tangi nuseke ngamaroza aravuze ubuho aravuze ubuho pe koko harimo n'abantu bamaze kuhagwa harimo nk'umuntu bita Colonel Jaguar we amaze kuhagwa rwose ubusanzwe mu mazina yitwa Nzambazimana yitwaga Colonel Nzambazimana Juvenal we pe yamaze kuvamo mwuka azira amarozi uwo Nzambazimana Juvenal niwe bita Colonel Jaguar ugo amazina y'inyakuri ni Nzambazimana Juvenal ariko agakoresha yandi y'ishyamba nyine ku izina rya Jagwa ni Jagwa nyine Jagwa ku bantu bazi kinyarwanda niki sicyo gisamagwe eh ni gisamagwe urumva izina rye ry'imihigo rwose dore umugabo apfu busa we yamaze kuzira amarozi nkuko bivugwa mu hari aha imvano rero ya amarozi muri FDLR nabantu bakomeje bavuga yuko bafite umugambi wo gutera u Rwanda ndetse bakarufata mu menzi mike cyane bitewe na experience bafite n'ibikoresho bafite rero bafite ubu ngubu ikibazo cy'ingutu cyane harimo kutumvikana hagati yabo ariko cyane cyane muri diaspora ya FDLR mu nkambi yano bita Zaleke hari na muri Zambia mu nkambi bafite izindi nkambi nyinshi muri Mozambique n'izindi nkambi muri za Malawi aho hose rero urubyiruko rwabo ntabwo rwumva impamvu magingo aya ngaya FDLR ikiyobowe n'umugabo witwa General Ntawunguka niwe bita General Omega ndetse akaba afatanyije na General Byiringiro Victor aba bagabo rero babiri bari ku isonga ry'uyu mutwe ntabwo urubyiruko rwa FDLR bibe muri Congo bibe no muri diaspora ngo ntibabashaka bifuza ko bakwegura ariko ntibiba bishoboka kuko bano bagabo nabo babashinze imizi barakomeye nyine bafite imbaraga kandi n'abantu bavuga rikijyana cyane cyane uyu Omega we ngira ngo power afite ngira ngo na FRDC arizo ngabo za Congo Kinshasa bivugwa yuko zamaze iminsi zimuhiga n'ubu zananiwe kumufata rero bikaba bivugwa abari Sky Post TV ibyemeza n'amakuru atugeraho avuga yuko umuntu utashaka kugendera ku mabwiriza ya Omega nta mahirwe abafite yo kuba yaramuka kabiri ni nayo mpamvu rero hajemo igahunda rero bivugwa yuko aba ba sirikare bakuru ba FDLR barogwa bose bibari kuri mission yande ya General Omega ariwe Ntawunguka urumva rero ntabwo biba byoroshye ku buryo urubyiruko rwa FDLR ruri muri Congo ntabwo rubyerura cyane ariko abari muri diaspora nibo bashobora kubivuga kuko ntabwo basha Omega aba bafiteho cyane dore ko cyane cyane urubyiruko nirwo rumuzanira amafaranga yewe rukamuzanira n'ingabo ziba zabaye recruited umuntu ashobora kwibaza ati ese aya maroza amaze iminsi avugwa ahanga muri FDLR cyane cyane ubwo nyine n'ubundi nahanga muri Congo muri aba bayobozi bakomeye mu ngabo cyangwa se mu ndwanyi za FDLR umuntu akwibaza ati se kubirimo gukirwa ku mutwe w'uyu Omega General Omega kubera icyo ariwe birimo kugaruka bigarukaho uko ariwe urimo kuroga bagenzi be ya urumva niwe ufite power ikomeye cyane kuko urabona Byiringiro we ni umusaza mbega ni ugaragara nk'umuntu uri active abashaka rero kwigarurira monopole yose
rero mu gihe akoresheje igitugu yewe no mu gusaranganya amafaranga dore ko abantu baba bafite amafaranga kuko hari abantu bari bacuruza imbaho bagacukura izahabu yewe baranahingisha rero urumva ko nawe agaragaza inda nini n'igitugu rero abayifuza ko bose bamwumvira abari munsi ye nabo rero mu gihe babona batamwishimiye biba bikomeye cyane rero uburyo bumwe ngo arimo gukoresha omega no gukoresha amarozi mu rwego rwo kugenda yica cyangwa se aelimina gahoro gahoro abatavuga rumwe nawe ni muri ubu buryo yamaze kwica uwitwa colonel Nzabazimana Juvenal ariwe Jagwa ariko akaba arimo nabandi hari nkurembye cyane hari numu colonel wundi urembye cyane bakunze kwita bahondaza kumwibuka ariko nanone urumva ni ibintu bikomeye cyane ara muri FDLR ibi bikaba byanatumye noneho bakora amasengesho y'iminsi irindwi ni cyumweru cyose kuko ibero byose yarimo kutumvikana yari mu rwikirekwe muri bo gutyo urumva barari mu mazabira majoro kabashi ndetse na majoro bizabishaka nibo barimo gushyirwa mu majwi cyane ko aribo omega yakoresheje kugira ngo uyu Jagwa yicishwe ubu burose ya aba majoro bose babiri bibe majoro kabashi cyangwa na majoro bizabishaka bose na mashumi ndetse ni namashami ya General Omega kuko bose bakomoka ku Gisenyi urumva rero ahanga abahajemo ibintu by'uturere arimo nundi brigadier general witwa Gicumba Mandevu nawe ari mu bantu barembye kandi nawe bikaba bivugwa yuko azira amarozi urumva uyu nguri rero Mandevu Gicumba nawe nabwo avuga rumwe na Omega so ibindi bintu byo bibazo FDLR ishobora kuba irimo kunyuramo akakanya nibaje kubabwira arimo n'undi mukoloneli witwa Rumuri Rumuri na ubu ngubu afite urwikekwe rukomeye ndetse aragendera kure cyane bibe uyu kabashi bibe se n'uyu majoro bizabishaka aribo abantu b'intumwa zo hafi bari no muri garde rapprochée ya general ntawunguka bakunze kwita Omega bivugwa ko Omega ubungu mbega urumva niyo maraso masha nowe muyobozi mukuru wa FDLR abatamumva rero abafite ibibazo gusa nanone uyu general nawe byiringiro Victor no abari kumwe kuko niwe mukuru wa ideologie kabisa ya gisirikare cya FDLR ariko nawe kubera ari umuntu usaje ubona batamumva cyane ariko nk'urubyiruko rwinshi muri FDLR rwari rufitiye confiance nini cyane General Ntawunguka ariwe Omega ariko nanone kubera iki kibazo cy'amarozi aho batanye gupfusha abasirikare bakuru nk'uyu mukoloneli twavuze Jaguar usanga urubyiruko rwinshi rwa FDLR cyane cyane ruri muri diaspora rudashaka ku mugaragaro Omega ndetse na Byiringiro Victor bifuza ko bakweguzwa ariko nanone ni intambara na maraso uko aba bagabo nabo bamaze igihe kinini cyane muri FDLR bigaragara yuko bashinze imizi ariko nanone mu isesengura ryacu dusanga mu gihe bakomeje gucikamo ibice gutya bizarangira FDLR noneho icitse burundu kuko aba uru rubyiruko rwa FDLR ruri hariya muri Congo bari kumwe narwo mu ishyamba urwo nubwo ruri mécontent ariko ntirubigaragaza ariko aba bari muri za Mozambique Zambi ndetse na Malawi bo kubera umusaada wabo mwinshi batanga nuwa mafaranga ndetse bakana rekruta bo ntibatinya kuvuga yuko badashaka rwose iyi ngoma ya Byiringiro na Omega ariko bafite na proposal barimo baravuga ngo ndavuga cyane cyane nk'aba general baravuga ko bifuza ko uwitwa Misago Theoneste usanzwe ari komiseri wa diplomasi yayoboraga FDLR yakungirizwa mbega ari we wayobora FDLR akungirizwa n'uwitwa Fidel Ukuyireba uyu nguyu ni ukuriye FDLR muri Congo Brazzaville
rero amakuru tugeraho avuga ko imvururu Misago General Nyembo Sadi na Fidel aribo baba abaziri inyuma mu gukoresha uru rubyiruko kugira ngo rwiganzure abo basaza bo muri FDLR bakaba bavaho. So urumva uyu mwuka mubi uri muri FDLR indani imbere ikigaragara nubwo nabo bafite ibibazo byabo kuri terrain kuko ntibaborohewe bararwana na M23. Bon hari n'igihe rimwe na rimwe effort de scénario ibyuka yakijijwe bakavuga ko bajya gukora operation spéciale kugira ngo bafate cyane cyane General Omega. General ntahunguka Omega kuko kenshi bo ngubu bavuze FDLR baba bavuze cyane cyane Omega ndetse na Byiringiro Victor. So urumva iyo byagenze gutyo FDLR nayo nabo iba yorohewe inyungu zayo z'umutekano wayo urahungabana niyo business yabo y'imbaho n'amazahabu nabyo ntibigenda neza. Ariko nanone ikibazo cy'ingutu gihari ni muri diaspora. Ni muri diaspora urubyiruko rurashaka amavugururwa, rurashaka impindura amatwara muri mu mikorere rusange cyangwa se mu buyobozi bukuru bwa FDLR. Niyo mpamvu muri aba bajene nyine bifuza ko habamo impinduka, bifuza ko Misago Theoneste usanzwe ari commissaire wa diplomatie muri FDLR ari wo wayobora FDLR akungirizwa na Fidel ukuri akungirizwa na Fidel ukuyireba niwe muyobozi wa FDLR muri Congo Brazzaville. Rero izi mvuru zose zihari muri FDLR zirimo zirashinjwa nde Misago ari uwitwa General Nyembo ari uwitwa Sadi na Fidel uyu nguyu twavugaga ukuriye FDLR muri Congo Brazzaville. Ikiriho nuko namacakubiri arimo kuko urabona nka Omega naba ngatwa twababwi haruko ba majoro kabashina bizibishaka bizabishaka abangaba bakomoka ku Gisenyi na Omega rero akabakomoka ku Gisenyi byumvikane ko barimo n'udukipe nuko n'umwiryane ukabushingire ku amakipe. Ariko nanone iki ni ikintu nabonye gishobye kuba gikomeyemo, harimo ikintu nanone kijyanye n'ubuhanuzi kuko uyu Colonel Jagwa yari umuyobozi ushinzwe urubyiruko ubukangurambaga ndetse na propagande muri FDLR kandi bikanavugwa yuko uyu nyine Jagwa witabye Imana kubera amarozi ariwe waturanyaga abahanuzi. Ikiriho rero kinakomeye muri abahanuzi bavuze yuko ntawunkwa Pacifique ariwe Omega yuko vubaha agomba kuba ari mu Rwanda. Ya ibyo nibya n'ubuhanuzi bwavuzwe ko nta wabimenya kandi okay nta wabihakana gusa iyo ukurikije amahame ya FDLR bavuga yuko umutwe wabo ushingiye ku mashiga atatu warubizi maître tangi ngo ni politique igisirikare no gusenga. Ariko noneho igitangaje nuko ababa muri uyu mutwe nabo babyumva kimwe. Ariko nanone ngira ngo ikintu kiri ahangaha gikomeye twari tukwiye no guha agaciro nuko kuvige FDLR yatangiye gukora ngira ngo ni muri 2005 nibwo yatangiye gukora neza yagiye yizeza abantu ko ibyirwanira igiye kubigeraho vuba, nuko ngo gufata igihugu cy'u Rwanda no kwirukana leta y'ubumwe no kwirukana RDF. Aha rero habaye mu kibazo cyuko abari urubyiruko ubu ngubu batangiye gusaza iyo gahunda ikaba yarananiranye. Aha bu kintu kiri muri FDLR akakanya ni intambara y'abajene n'abasaza. Yego n'ubuhazamo ibyo byivangura by'uturere kubera nyine urumva n'abantu ubona badafite politiki iri bien defini kandi ishobora kubishingiye no kubuheza nguni kuko kugira ngo babone abayoboke nuko bashobora kuvuga cyangwa bakomeza kuvuga yuko mu Rwanda nta muhutu ufite ijambo. Ibyo nibyo bagenderaho cyane bavuga yuko abatutsi mu Rwanda aribo yewe bakiza bakanica. Ariko ikibazo bafite none ubu ngubu rwa rubyiruko ruri hirya no hino rwahunze bakomeje bizeza ibitangaza narwo rutangiye kumera uruhara nirwo rushaka amavugururwa rurashaka nanone narwo gufata intebe akaba aribo bategeka bamuze Byiringiro Victor
bakabashira ku ruhande abangaba ba Omega nabo babafata nabo nk'abasaza nabo bagasunikayo nkuko nari mbivuze mu kanya nkomoje ku bintu by'ubuhanuzi ndetse n'uyu mwuka mu birimo kuvuga hanga muri FDLR ngo noneho ngo babashyizeho n'icyumweru cy'amasengesho ya ubu ngubu rero niyo gahunda ihari yatangije ngira ngo iyo gahunda yatangiye ku cyumweru ejo tariki 20 ukwakira 2024 FDLR yatangiye amasengesho y'iminsi 7 ayo masengesho n'ubundi akazasozwa kuri tariki 27 ukwakira umwaka wa 2024 rero basanzwe bavuga yuko ari abantu basenga Imana yewe FDLR ubundi basanzwe bavuga ko ari ingabo za Yesu ibyo ntawe ubiyobewe noneho ariko kujya muri aya masengesho bo bavuga yuko impamvu n'aya marozi amaze iminsi ahitana abayobozi bakuru bayo nabo tubizi rero nimba ku ruhande rw'aba bamisago naba fidele ukuriye FDLR muri Congo Brazzaville ko nabo aya masengesho bazayitabira ni kibazo gikomeye cyane kuko ni bamwe barimo kuruga abandi simbizi ko nka major kabashi nabiza bishaka sinzi ko bazayitabira na Omega na Victoire Byiringiro ariko aya masengesho yabo agamije kugira ngo yewe aya marozi rwose agabanuke ariko nanone kugira ngo bagire ubumwe n'ubwumvikane bibe FDLR iri muri Congo ariko bibe na FDLR iri muri diaspora igizwe cyane cyane n'urubyiruko bora wasanga n'urubyiruko rwa FDLR ruri mahanga narwo rwatangije ayandi kuko ni imbaraga ebyiri zirimo guhangana ni impande ebyiri ariko bamwe barashaka amaraso masha abandi nabo barashaka kugundira bigaragara yuko umugati uraryoshye ariko metre tangi sinzi ko urayobora wasanga kuyobora biryo rero niyo mpamvu ngira ngo izi mpande ebyiri zirimo gushamirana urubyiruko ruravuga mwebwe basaza byarabananiye ibyo mwatwijije ko muzasenya leta y'u Rwanda mugasenya RDF ntabyo muzashobora n'ikimenye imenyi izahabu imbaho n'indi misanzu ntabwo mushoboye kubisaranganya ahubwo hazamo mwiryane dore ko none mutangiye no kurogana hagati yanyu mwicana nta cyizere gihari niyo mpamvu twifuza ko twebwe ahubwo twabasimbura sinzi nibabonye aya matsinda aya masengesho arimo gukorerwamo ndetse nibyo bavuga by'ibyumba by'amasengesho nabyo byabikubiye muri ano matsinda atatu y'amasengesho itsinda rya mbere ni umushumba mwiza rya kabiri ryitwa Yesu ntunsige naho itsinda rya gatatu ry'amasengesho nyine bakoramo aya masengesho yabo banguka ngo tabare niyo FDLR ikoramo ayo masengesho yayo ndetse naho izo propaganda zose n'uburozi nkeka ko ariho bicishwa urumva rero iyo bigeze muri aya matsinda y'amasengesho urumva politiki biri ku ruhande ariko nanone biba bikugaragariza ibihe nyine FDLR irimo urumva mushumba mwiza nubwo babivuga gutya babivuze mu buhanga haba arimo ubuvanganzo bukomeye cyane nk'umurumva mushumba mwiza nyine ni umuyobozi mwiza umuyobozi mwiza nyine agomba kuyobora ingabo ze gute urumva bihita bigaruka ariko aba bahongo nabo ishyamba ryarabariye kabisa urumva usibye nyine ni ubukangurambaga kandi buri mu rwego rwa propaganda is like a refresher urumva gusa nanone bikagaragaza yuko baba bamerewe nabi kandi ikintu baba bagamije nuko bapfa muri aya matsinda bamaze kumuka kubera urabona iyo abantu ari inyeshyamba gutyo kandi bari muri business baba barataye gahunda bakomeje abizeza abantu bakigira muri za business zabo hakazamo amakimbirane ashingiye ku kisi ku maronko hakazamo amakimbirane ashingiye kuturere bajye baturukamo icyo gihe rero urumva umurongo wabo wa politique uba watakaye urumva ngo Yesu ntunsige nubwo ngo muyobozi turi kumwe
uwe muyobozi wa FDLR uranga uyobora inama zawe ntuzi sije nyine ntuzi cyo yewe byaba ari n'ikibazo baba barimo batabara niyo mbona ngo banguka mutabara so ibi byose umushumba mwiza Yezu ntunsije banguka nkutabare ariko reka tugaruke maître Tangi kuri iki kintu cy'imyemerere n'amadini burya ari umufilosofe wavugaga ngo la religion c'est l'opium du peuple burya idini ryakabaye ryiza mu gihe rikuyoboye ku nzira ikuganisha ku mana ariko nanone idini irishobora kukubera ikiyobyabwenge mu gihe uwo muyobozi wawe ukuyoboye muri iyo nzira ashobora kukuyobya kubera inyungu runaka abafite urumva nkanjye iyo mbwiye ngo umushomba mwiza pe nk'umuntu umuprofane mpita numva ko ari ibintu ariko urumva umushumba mwiza nyine n'umuyobozi mwiza umushumba urumva n'umuyobozi niyafande FDLR bino byose nubwo ibishyiramo imana ariko ibi biganisha muri politike ishobora kwifasha muri gahunda zayo nta nasobanukiwe neza rero Yesu ntusige niyamfande ntusige banguka nkutabare yewe hano hazamo n'umuturage ngira ngo ni nayo mpamvu ahangaha tuba dukeneye kuba careful cyangwa kugira attention ikomeye ariko icyumvikana nuko deja abitwa ba colonel Jaguar awe ariwe colonel Nzambazimana Juvenal we yamaze gucaho azize aya marozi azira iki kutumvikana na colonel na general Omega ndetse hari n'ubutumwa bwaherukaga guca mu bahanuzi aho ngamo FDLR bwavugaga yuko ngo general Omega agiye gutaha mu Rwanda ariko ibi byose nanone nta wabyizera bishobora kuba na propaganda yavuye muri uru rubyiruko ruvuga ko rusenga rugamije n'ubundi kwekarta Omega kubera ruvuga yuko Omega abategekesha igitugu Omega abacura Omega mbega bakamufata nk'inkora maraso ndavuga ibyo bivugira ubwabyo ndetse bakavuga yuko Omega ari nawe wihishe inyuma y'aya marozi yose arimo kugenda ahitana bamwe mu bayobozi bakuru ba FDLR ndetse akaba arimo na benshi nk'aba twavugaga bamandevu barembye ba colonel Rumuri n'abandi n'abandi ikiriho nanone bavugamo hano nuko manda ya Omega irimo igeze ku musozo muri uko kwikiza rero bano bakomeye abona bari hafi ye ngo nabyo byabifitanye isano kugira ngo aza ari kuntu yakongera agafata indi manda mu gihe iyi ngi yarariho iri hafi kurangira ya rega bari abagabo hariya byo kuvuga ngo barataha mu Rwanda byo nubo byabari inzozi cyangwa se nubo batarutahamo ikingenzi nuko bafite business yariya ziryoshe zibaha amafaranga ningira ngo none mpamvu iyo haje ku madorari aturutse ku izahabu aturutse ku gusatuza imbaho za libuyu ziraho ngaho za mafuta za muvura za liceche hariya muri Congo haba imbaho ziteye ubwoba none usibye nibyo bafite inyungu nyinshi cyane bafite n'urwo rubyiruko twavugaga ruri mu nkambi impunzi za leta muri za Zambia abandi benshi bari muri za Mozambique na Malawi n'andi hantu hatandukanye ku isi rero izo nyungu zose nta kabuza yuko zishobora gutuma abantu bakwicana ndetse na General Omega General ntawunguka uwo mwanya ariho we na Victoire na Victor Byiringiro bagomba kuwubumbatira bakawusigasira kuko ni umugati ushyushye cyane ariko nanone urwo rubyiruko rwa FDLR ruri hirya no hino narwo rukavuga ariko bana basaza baratubesha kabisa abantu bagiye kugeza imyaka za 70 bano bazarwanya ubuyobozi bwa FPR dore nuko babivuga ku mbuga nkoranyambaga ngo nibishoboka ahubwo icyo bashaka ni ugusahura ngo niyo mpamvu natwe tugomba gukora mu nganzo kugira ngo tubigizeyo ahubwo natwe twerekana ko twerekane icyo tubashije
mu nkuru twa twakoze ubushize muri buka yuko twa twagaragaje urutonde rwa bamwe bakomeye muri FDLR ubwo nabasirike bo hejo nyine amarozi yagizeho ingaruka bamwe banarwaye bari ku karago barimo nka general major uzabakiriho kuromboka uyu nawe amarozi yamugizeho ingaruka hakaza uwo bita general Shirabake Serge nauzi uzwi ku izina rya Shima Serge akaba ari nawe president w'urukiko rukuru muri FDLR naho ngamaze amezi atatu arwaye uburose ubwo urumva nawe ari ku karago harimo colonel kubwayo Gustave nauzwi ku izina rya Guillaume abo bose baje bagirwa ingaruka nayo maroza ariko hanini ahanga bashimangira yuko Omega icyabaziza cyane cyane ni no manda ye igiye kurangira akafite impungenge yuko bashobora kumwicaza ku gatebe ya urumva niyo navugaga ko urumva FDLR niho ruzingiye nyine muri ayo mashamba ya Congo bahafite business yabo ikomeye cyane ku buryo ushatse no kubahutaza nagatwe urakahasiga usibye abo ba general uvuze ba Guillaume na ba Serge ariko navugaga bitwa barumuri abitwa ba general ba brigadier general Mandevu bose gicumba bose gicumba Mandevu bose bararembye yewe ngo nukurara baruka yewe sinzi urumva mbega nicyo gihe FDL rigezemo niyo shusho yayo Sky Post TV turimo kubavuga ntwaro irimo gukoreshwa aho ngaho mu kutavugwa rumwe nabo mu nzangano zabo n'amakimbirane amarozi niyo arimo kurikora tugana ku musozo twagaruka ku biganiro byabaye hagati y'u Rwanda na leta ya Kinshasa aho leta ya Kinshasa yari yemeye yuko rwose umutwa wa FDLR igomba kuhiga bukware ugasenywa muri kiriya gihugu kugira ngo iyi leta ibashe gushyikirana cyangwa se umubano wongere uzahuke hagati yayo ndetse na leta y'u Rwanda ya uko ni uruhande rumwe nyine leta ya Congo yagiye ivuga yuko ufite ubushake ku muguhasha FDLR ariko byasigaye muri teori kuko muri pratique ntaba ari byo bigaragara kuko nayo yasabaga ku Rwanda nubwo leta ya Congo Kinshasa ishinja u Rwanda ihora itunga agatoki leta y'u Rwanda kuba ifasha M23 ndetse n'ingabo zose zikazira ari muri Congo ariko nayo ntabwo yigeze igaragaza ubushake kuri terrain bwo kuba yarwanya FDLR ariko FDLR yashinze imizi muri icyo gihugu ihafite business ngira ngo ni nayo mpamvu aba barwanya ba FDLR ubwabo barogana bakanicana ngira ngo niyo mpamvu tuvuze urupfu rwa Colonel Nzambazimana Juvenal ari witwa Jagwa bivugwa yuko yishwe n'amarozi harimo n'abandi basirikare bato bagiye bishwe n'amarozi nabandi bakuru bishwe n'amarozi ariko harimo none n'abarembye ngira ngo twatanze amazina yabo so ibi byose nubwo leta ya Congo iganira na leta y'u Rwanda aho nga muri Rwanda ariko nayo ntabwo yigeze igaragaza ubushake kugira ngo amahoro agaruke mu burasirazuba bwa Congo Kinshasa nta turabyibaza rero ese nuko yananiwe gutsimbura FDLR nuko yananiwe kuyihasha ese bafitanye imikoranire yo hafi nibyo rero ngira ngo tuzakomeza kuganira imyaka igera muri 30 irashize umutwe nyeshyamba za FDLR zikambitse cyangwa se zikorera mu mashyamba yo hakuryanga ha muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo. Icyo twabibutsa nuko uyu mutwe nyeshyamba ugizwe na bamwe bashinjwa kuba barasize mu Rwanda bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Leta y'u Rwanda ni kenshi yagiye igaragaza yuko umutekano w'u Rwanda ahanini izi nyeshyamba ari umwe mu mitwe y'inyeshyamba ibangamiye umutekano w'u Rwanda. Ubwo rero ibyaya marozi reka tutegeze tuzamenya ibyayo aho bizagana ndetse n'ibyaya amasezerano yo guhakiza inyeshyamba amaherezo yabyo niba atari bya bindi bya kagakino kirangira gutyo reka tutegeze tuzarebe. Ya urumva aya marozi araturuka ku ndanini kutavuga rumwe n'inzangano hagati ya FDLR iri muri Congo Kinshasa ariko uruhande runini
hakazamo no guterana amagambo no kutavuga rumwe aho abajene bagize urubyiruko rwa FDLR muri diaspora cyane cyane muri Zambia, Mozambique ndetse na Malawi nabo bavuga ashwi na turahaze nabo twifuza ku bantu basaza babyiringiro ba Omega bakomeza gutoba ibintu baratubeshe yuko tuzataha mu Rwanda vuba biba amasegara cyicara dusoza tubashimira mwe twabanye muri iki kiganiro kandi twizera yuko mwanje kwanda kuri subscribe kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu like ndetse na comments tutibaje na share kugira ngo ibiganiro bya Skype Post TV bigere kuri benshi tunashimira Gaston wabanye muri wabanye natwe muri iki kiganiro murakoze cyane Maître Tangi murakoze mwebwe mudukurikirana kuri Skype Post TV aho muri hose Icyo tubasezeranyije nuko ibiganiro byacu ari akagaruka kandi rwose umusada wanyu nuwo ngoho tuba twabasabye natwe uwacu nuko bagezaho ibiganiro umunsi kuwundi bye bye.